Umuginga mbeshe anshuke tujyane kwiba, nibarangiza bamfate yirukanka, habe no banjyane kuri gereza, habe no kuza ngo anansure. Sha, ariko buretse, ariko nanjye nzamubona umunsi nzagenda nkashitura umuzigo, bankubita nk'inkumbi nka senkana aho ngaho, habe n'urumiya nzamwereka. Sha, gusa bwo sha inshuti nazibonye, kora n'umuntu, ukora n'umuntu ukamubona. Mbega, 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 mbega we! Ubu se ubu wenda azanamubona, wenda anambwira ati wenda ngo nagize impamvu iyi n'iyi. Ubwo se uri kuvuga iki n'ubwintu wamemukiye ko? Amayeri yanyu twarayamenye. Oya. Mujya mushyira Mwana hirya we. hariya. Tuza, tuza, wowe ufite ikihe kibazo? Uraho neza? Ibintu wankoze urabizi. Tuza, tuza, ndakubwira. Sha. Komera, komera. Yewe, nayinda nyine, nta kundi nyine, nayinda. Shajo naherutse cya gihe dutwiba njye nkabacika, wowe bakagusigana, byakugendekeye ute? None se nyuma y'ibyo ngibyo, nyuma yo kugira ngo bamfate, ko wambonye bamfata, kutaje ngo unansure? Sha, we ntabyo uzi mwana, nanjye nari nzi ko bahita bamfata mpita niruka, ahubwo weho kuba waravuyemo Imana ishimwe. Sha, nta n'akantu wigeze unansunikira wenda ngo ngende njye kunywa agafege wani. Oya we, tuza, byihorere, kuko twarahombye amatelefone bayajyanye kuri polisi, bayakugaruje se? Bayangaruza se ko nanjye nayataye aho badufatiye aho ngaho, n'ubu barimo baracyandega amatelefone. Reka nkwereke rero. Ugize ishabu urafungurwa. Reka nkugire inama. Noneho twibye buriya butelefone tuzira ubusa, tugiye kwiba nk'ihene ya 60. Ubundi tujye tuzira ukuri, ubundi nubwo nta nubwo baradufata, kandi shyira ahantu heza hatari n'abantu, ndakwereka ukuntu tuhita tuyitwara. Asa sha, amayeri yawe narayamenye. Ubu se nahimbye niba izo telefone pe. Ni kofiye, nubwo twasanze harimo impapuro, ariko nakundi. Ubu se ningenda nkashitura ihene nk'iya 60 cyangwa 70, bakamfata, noneho kutazansura, ko mbizi nawe utinya gereza, wagira ngo sinzi, sibazamezemo mpaka mpfuye noneho. Humura, ntabwo baragufata. Wigira ubwoba. Wigira ikibazo gusa, wenda kwereka, ndaguha n'umuti. Ndaguha n'umuti wo kugira batazongera kugufata. Serious? Ndaguha umuti wo kugira batazongera kugufata. Nga reka turebe da, reka turebe, reka turebe, dutegereze. Ndawuguha umuti ngo ugafate bakwite ku rutugu. Ndahita nkwereka aharuca, uhita ugenda wirukanke. Ubu We, nta kibazo. Se harimo ngo remaze iminsi ndaryoye, imbaraga ziracyarimo ra? Wayahumura. Ndamatuza ndikubona yaraje sha. Kanza Ujya kugusha turareba. muri gereza barakugoreye ndagasa. Kanza Amatuza turareba, menshi. turareba. We, tuza. Mu ntagarabura Reka umuzigo tugende, nyine. reka tugende kukurangira Imana. Boss, umeze ute se? Sawa boss. Amakuru, boss? Meze bite se? Tumeze neza. Murifuza iki? Waduhaye lifuti. Lifuti, lifuti. Iyi ntabwo ari coaster. Iyi ntabwo ari coaster. Mutega abandi, iyi ntabwo ari coaster. Waduhaye lifuti tugeze. Iyi ntabwo ari coaster. Kunyabukaba lifuti sha. Kwaka lifuti nyine. Aya mugume murite n'ibirenge, ndagerayo mu ndeba. Uzi ngo iyo ni imodoka? Ugize ngo iyo ni imodoka. Ubu iki ni Wo iki? kugenda aha. Murite n'ibirenge sha. Umugabo. Abana. Imana nakurangiye, igiye kujya ku ihene 5 mu gihuru, wowe uhita ukabohora neza, uziture, uhita ukakwita ibitugu, ndaza kwirukanka, duhite twigenda, twigendana. We humura, ntabwo dore noneho rero, dore aho urumiye rero, nari nibagiwe kuguha umuti, nagiye kuguha umuti. Iki ni igiti gituma abajura batabafata. Noneho aka ngaka, nujya kujya ku ihene wisige mu maso, ubundi akandi ugashyire mu mufuka wawe, nujya kuzishyura utangire. Rero dore bugiye no kwira, tangira. Ngaho ninkamera uratuma bijya mu birage kuko ubwo nawe ninkamera ndi bugufate usange birapfuye. Waje kuwusiga? Nabikurikiranye cyane. Wambara ukaba ugiye gutuma tudutangira, watse ko ndabikoherereza koko nyine ugagiye kubuza. Mumbabarire. Haguruka wakizura. Haguruka. Ihene wanyibye turagukora. Turaje tukujyane kuri. Ugiye kukijyana kuri polisi kino kijuru. Ugiye kuri umuyobozi. Sinzi ihene. Wakijyanye. Kikiri umuyobozi. Wakijyanye kino kijuru. Ntabwo ari rwa rundi rwa rwandi rwibye amatelefoni ra uhora wiba. Ni ikijura, Uhora wiba. ni ikijura iki ngiki. Cyakikwibye ihene. Cyakenye ihene. Akusha hari se ubujura. Ni ikijura iki ni icyo gukubitwa. Iki ngiki ni ikijyana ni burundu noneho ni burundu ni burundu. Urakiba buri munsi noneho ni burundu. Ni burundu. Uyabo ugihane. Ntabwo twongera kugaruka. Ugifunge. Ntabwo twongera kugaruka. Ego, ego.